Chérie, chérie. Karame. Namubwiye. Twatinze kubyuka. Sinari naniwe. Unaniwe? Meze gute? Neza. Neza cyane. Niko. Sha byari byiza. Sinagukunze. Nanjye nagukunze. Iki se chérie? Bisobanuye iki? Yewe sinagukundiye. Umukobwa mwiza. Urumva? Urankunda. Urabibonye? Icyo kintu nagukundiye. Nawe rero ibyo nagukundiye, uri umuhungu mwiza, urankunda, nabibonye. Nshaka kutishima. Wishimye ko nawe wankoresheje amakosa ariko nyine. Ikibazo ufite? Nta kibazo mfite. Se chérie, ubu ngubu dusanze boneye. Ntabwo nagwamira abasore kunyakana. Chérie, subiza ko ngukunda. Ugira ikibazo. Nari umwana wacu twamurera kandi nagufasha kandi nanakwitaho, ntahita nanagushaka tukabana mu rugo. Ntabwo nakwemera ko uguma iwanyu. Sha merci, ni icyo kibazo njye nari mfite. Urashubijwe? Muranyuzwe? Okay. Byiza. Chérie, ngaho reka njye koga, sibyo? Reka njye muri dushe natinze. Kazi tujyane. Sibyo? Ngabe. Wihwe! Wihwe! Karame kasi! Umva iyo nyakubahwa atari hano, mama iyo atari hano, uzajya ubika mama. Kumva? Ndabyumva rwose. Ubu usahasuke. Tunganya aha ngaha vuba mfite umushyitsi. Ntabwo ariko nari ndi mu kazi. Ako kazi kawe mfite umushyitsi wanjye ugiye kuza aha ngaha se, tunganya vuba. Mfite umushyitsi, nakubwiye ko ndi mama wawe, sibyo? Mama ntabwo azi ko kandi simbisubiremo mbabarire. Iby'isi ntibishira uretse ko tubigaya, ariko ntitunamenya kubiga baba yicaye. Rubanda ntibakakoshye, kubana biruta byose. Se bro, bimeze bite? Impamvu? Uzi ya dini duheruka gukora? Ndayizi. Urayizi neza? Ndayibuka, ndayizi. Mwana uzi ko yatangiye kungaruka. Guteze. Ibaze kubona ko nifatanye nkaza aha ngaha, sibyo? Ukabona nangiye kubira icyuya imbere yawe. Nta nakubonye base uturutse he? Uricara icyo kikabira? Utari no kugenda. Kugira ngo wifate neza uramuja no kubera iki koko? Uwuhe? Uwuhe? Uhinduke ujye kungambanira. Uwuhe nyine? Uwuhe muja? Ashaka kunkuramo no kotsa mani. Uwuhe muja? Uwuhe muja? Mani reba Kefa. Sibyo? Reba ibintu twakoze. Tumucuruza nk'urumogi. Wabyumvise? Yaragiye. Polisi yaramufashe. Urumva? Urabizi ko wari warumaye. Polisi yaramufashe. Arangije arahindukira aravuga ngo ni njyewe wari umuhaye. Ese uriya mujama ese ntabwo waramubwiye ukuntu ari bwitwara? Ikibazo nawe ufata abantu b'abana ukabashyira mu kazi wajya ubyijyana. Ngaho Kefa uramufata ukamushyira mu kazi ukamuheza umwana, polisi yamufata ikamukanda akabivuga, ese urumva atari wowe utumye turaburiza? Mani nuko nkuko uvuze. None wowe urafata umwana uramushyira mu kazi. None ubwo urumva bigende bite biranga? Mawe. Mawe. Nuko ngo kuvuza. Oya nuko mvuza ariko nitwa turimo dupanga tira abantu bakuru, ushyira abantu bakuru mu kazi. Wenda reka turebe ukuntu ibyo bintu biri bucoshe. Sumundi kefari. Sheri reka mubwire, reka mubwize ukuri. Man, nahuye n'agatipe. Ngira ngo man gafite basi niko ari bya bindi by'ububwa bwabo. Man, sinzi pe ngiye basigaye baranyobeye abana b'iki gihe. Uranyimije, uranyisha, urangagaje. Rero usigaye ukundira umuntu ikovi. None singiye urukundo naruvana. Ndetse nta mutima uzi ni kuri mama gusa. Nta gahungu kaza kandatora urukundo. Urukundo sinibyo. Rero uranyisha. Bivuze ngo wewe n'urukundo ubwo uracyabirimo cyane rwose. Urukundo uragira. Sha urayataye pe, urayataye. Nta by'inkundo twazitaye aho. Ho naguzi wagwa muri life. Shashe reka mubwize ukuri. Nabibagiwe kugutera story. Hey, my sigaye mfite igisaza gisigaye kimenaho ikofi. Niko. Urifata ukanzana mu kazi, urumva? Ukambwira ati ningende mereze wa mwana urumogi. Warangiza ukaba ngo ningende wamushyize mu kazi kandi ari wowe wambaye umujuzi. None nta mawayiza wamuhaye? Nta mawayiza wamuhaye. Nari nzi ko umuhaye mwana iki? Nese nahuriye he nawe? Kare wagombaga kuyamo kuko njyewe we nagushyize mu kazi, mubwira agenda ushyire mu kazi Kefa. Kefa agomba kugira gute? Kumuha amawayiza. Ugomba kugenderaho. Mani ibi bintu biramutse bimindutse. Yawe ugira ubwoba bro, ugira ubwoba. Wigira ubwoba. Hari umwafande tuziranye arabikurikirana nta kibazo. Ahubwo se uranywa gake. Kumbona bya byakurenze. Nta kintu nywa kakanya. Oya byibagize bazumbwira akantu mwambwire kadogo nta kibazo. Uyu bundi muri stress nyinshi. Urabizi wowe. Mutema smile. Mwe pasa. Hakumaya. Bite byawe. Sinari so n'ubufite. Uzi indwara z'ibyo bisaza? Cya sida biki. Shamva nibizireba. Izo ndwara zose ngiye mbanza nkitamureka. Kandi asanga utanaroringa wallahi. Man, cyambere ni ikofi. Hari umugore ejo bundi twakundanaga byabaye ngombwa yuko tutamiranye neza, sibyo? Byasa ndi kutanyereka shira wawe man. Ndimeze bi. Ni inkuru ndende nzabikuganiriza. Nicyo cyatumye ninjira muri no by'urumogi no kwica no gushimuta abakobwa. Reka hamagare Kadogo duha akantu urabimbwa neza. Kado! Kadogo! Kara! Ngwino. Nakwitabye rwose. Nerege. Uyu ni umushyitsi wazanye se? Ni umushyitsi. Kurakaye se? N'umushyitsi ambonye akarakarabaye. Wowe genda uzana amazi, icyo ntabwo bikureba. Mbazanira amazi ko ndabona ibyo byunzwe atari iby'ubusada. Kandi bazimye, sibyo? Ubu cya gipeti ntabwo tukiri kutwumviriza. Man. Cya gipeti kiba kiri kure mu bikari ntabwo yakumviriza. Bro wihangayika nakubwiye ko ibibazo ndi ndaje mbyigiremo, ndaje ndi kurora mutipe mubaze uko bimeze, mubaze n'umwafande bahuye, none nge mbyigire mufite graph yo mwafande. We ahubwo mutumiho muri gereza bagende bamwice. Ari muri gereza se? Kuko ejo bundi azajya kuburana. Urumva kuburana nukwita nanga njyewe? Oya wigira ikibazo, Uzi ko ngiye kugupanga diro. Ngiye kubwira graph rera agende muri gereza arebe ikirego cy'umuntu uregwa ibi bintu, noneho agenda amufunguza aze hano. Ujye bamwiciremo ahubwo. Kuko n'ubundi bazakomeza batugendeho. Nako sinzi impamvu turi kumva kuntu ikibazo gikomeye mwana. Mwana niba atarweho byahindukireho. Bamwiciremo nyine. Iby'indwara zo. Nose ko banazirwara utanabajyamo. Ntabwo mwataye ubwenge. Ugira ubwenge cyangwa? Ndeba wibagiwe ukuntu wanyu mubayeho. Njye sinzi ikibazo ufite muri iyi minsi cyangwa ibyo bisaza uri kuvuga ko nibyo byaguhinduye gutyo, usibye n'ibindi birwara navugaga n'uburwayi bwo mu mutwe bwarabikwanye. Chiri baby chiri. Man. Papa yamenyera koko ila iPhone 14 cya gisaza cyamaye koko. Yanjye kunshopingira siko mbishaka. Man mfite abavandimwe benshi abo ugomba kwitaho. So ntabwo ngiye nzajya kumurushya anguriye popus. Ntabwo byavamo. Ahubwo se kari buri kumurushya. Numushyira izo nda ukamushyira ibyo birwara nyine ga ntunagire impuhwe barumuna bawe. Si yambyaye se. Nese niba ikibazo arakiri gato. Ngahibaze. Nese ubwo uri kumugirira impuhwe. Ahubwo se umva nkubwiye. Wabiretse wabavuyemo ko atari byiza. Iyaba nanjye yarazingiriye ntabwo yari kumzara muri ubu bukene. So ibi byose ndi kubikora kubera amafaranga. Maya, ibyo bintu bireke ntabwo ari byiza. Ariko uzi ko ari byo. Agomba gupfa. Kare kose se. Ubundi niba njye nkugira inama jya uyikora sibyo? Kuko njye nkurusha ubwenge n'ubwanzanye mu kazi. Agomba gupfa. Ubwo rero yifata mbizi icyuya. Yawe ugira ikibazo genda bikemura mu mistare. Bose y'amazina yazanye. Ninde nyaha ni wowe cyane we. Abaso. Ndabona bino binatari neza pe kuruma mwana akariye. Yenda ugiye guteka kado. Agutekera igitoki ariko n'umunsi wose. Cyane cyane igicucu. Kereke cyane ko gitunze. Umuntu w'umugabo bakagutekera igitoki. Wabona nta n'urumogi ashyiramo. Byihorere byihorere. Mva ahubwo uri muranyibagiza unjyana mu bintu bya byinshi by'ubucucu ntaranakubwira. Mfite boyfriend nako barava. Kumva arankunda arankunda ndamukunda nyine umwana mwiza afite n'ayo mafaranga ubu mbwira gusa amafaranga si cyo cya mbere ni urukundo. Ahubwo nshaka kuzamerekeza kumusura nyine nkamukwereka. Arakwereka se nyine? Ngahumva si ibyo bintu wabiritse arakwereka se ni sheri wawe uzaba ugiye kumukura. Aha he's my boyfriend. Ntacyo we mupanga nzaba agiye kumukwereka inshuti yawe. You love him. I love him. Man, bisigaye bina stress ibyo. Ahubwo se ufite menshi ko mfite bijyana turaringi. Mutemo. Waviyemo ibyo bintu by'ubugoryi. Weke si.